Kugira ngo byumvikane, ariko bishingira ku byo tubona mu gihe cy'imyaka, ubu ndabivuga ngira ngo n'abanyuze hano barahiye, nibwira ko nabo badukurikira nabo bongere babyumve, ntabwo ari aba barahiye uyu munsi mbwira gusa. Mu busanzwe, mu mirimo, mu buzima, abantu bakora amakosa nk'abantu bigahita, ariko iyo usubiyemo amakosa amwe kenshi, icyo kiba cyabaye ikindi kibazo, iba yabaye indwara igomba gushakirwa umuti mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo abantu baberaho gukora amakosa, ariko bakora amakosa, bakayamenya, bakagira isomo bayavanamo, bakatera intambwe bagana imbere. Ntabwo ari iyo byabaye amakosa asubiramo, abantu basubiramo kenshi, ubwo biba byabaye ikindi kibazo, biba byabaye bimwe twavugaga by'uko mu nshingano bafite baba bireba, bitekereza gusa kurusha ko bareba Abanyarwanda cyangwa bareba igihugu. Nagira ngo rero ibyo ngibyo abantu bashobora kubyirinda, dukwiye kubyirinda kubera ko tuzi inyungu zabyo ko zikwiriye kuba zigera ku Banyarwanda bose. Nagira ngo rero mbashimire abamaze kurahira, nizera ko ibyo byose mubyumva. Ubu igisigaye ni ukurwana namwe n'icyaba kibarimo. Ndabibwira rwose benshi banyuze aha, ibibazo byinshi ntibituruka hanze, ibibazo nitwe biturukamo. Iyo utarwanya n'ikibazo kikurimo ngo ugitsinde, bihora ari urujya n'uruza ku byo nahereyeho mvuga, bigatuma bitatera umuntu umwe gusa ikibazo, ahubwo kubera ko ufite inshingano bitera ikibazo abandi Banyarwanda cyangwa igihugu cyose. Ndizera rero ko aho ngaho twumvikana kandi tuzakorana neza uko bikwiye, hanyuma bikagaragara ko intambwe dutera ari inyungu ya buri muntu mu gihugu cyacu.